iyo tubibona kubivuga biratugoye, ariko abantu ni musenge mutisengesheje, kubera yuko Daniyeli yaranditse avuga ngo abazimana yabo bazakomera, ariko nibamara gukomera nibarangiza bakora iby'ubutwari. Hari ibihugu bigera kuri 3 buri hakurya umugabane wa Aziya bikomeye, birakomeye pe, birakomeye mu buryo bw'iterambere, mu buryo, ariko igitangaje ari ibintu bigiye kuba, bigiye kuzatungura benshi, ubwo benshi bazibuka gusenga, kandi twarabwiye ngo basenge. Hazarokoka abavuganye n'Imana, hazarengerwa abavuganye n'Imana, kuko abantu bagiye gushaka gusenga. Abantu basenge nibwo abantu bagiye kwifuza. Imana ije gukubura mu ngeri zose, ije gukubura. Niri bukubura boroheje ngo isigaza abakomeye, nibiri kubura abakomeye ngo isigaje aboroheje. Mu ngeri zose Imana ije gukubura. Muzi ubwenge, mwakihigira azabatunga mu bigiye kuza. Mwacunga amatabaza yanyu, mwakongera ngo njyewe ngo maze imyaka ngo 15 ngo mbi imbere y'Imana. Ibyo nibikwanga Imana umunsi hari komanani. Umva imyaka 1000 bimeze nk'umunsi umwe imbere y'Imana. Kuba umaze igihe kinini uba mwitore, ukora umurimo mwitore, Imana igukoresha iby'ubutwari, bivuze yuko ije utayibura. Kuko ijambo rivuga ngo muzavuga ngo mwami, twabwirizaga mu izina ryawe, twahanuraga mu izina ryawe, twabwirije ahantu hatandukanye, iyo ari abantu abanabo, ariko Imana nibareba ibaburemo imbuto, ikintu kimwe kibabuza ijuru, ibabwire ngo mumve imbere nta nkozi zirimo. Sinigeze kubamenya, simbabwira nanjye, nibwira nanjye ndi umuntu, ariko muzi ubwenge. Mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi muzabyongerwa. Yo barabivuze 28 aravuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Mubahe Uwiteka, nimumara kububahana bundi iteka n'iteka, ntushaka kugera ahantu ugera, uzicishe bugufi, wiyoroshye. Ubwo nta rwego wagira utakenera Imana. Si igitangaza icyo cyubahiro ufite, iyo ntebe wicayeho, ako kazi ufite, urwo rugo wicayemo, ibyo byose ubona byiza bigukikije, ni Imana yabikoze. Jya wiyoroshya rero, uhiga kubana, ufata icyubahiro cy'Imana ukizamura, kuko ijambo ravuze ngo uwicishije bugufi Imana izamuzamura, ariko uwishyize hejuru, jya wicisha bugufi. Niwishyira hejuru Imana izakumanura, niwishyira hejuru Imana izakumanura. Ibyo byose umenye ko bihawe n'Imana. Wiyoroshye, wicishe bugufi, no kuri niwicisha bugufi Imana izakurutisha benshi, Imana izakugira ukomeye. Ariko nubyimba Imana izakumanura. Si igitangaza kuba uri kuri esikariye ya 6 Imana ikagusubiza hasi. Muri esikariye ntago wagora esikariye ya nyuma, ahubwo wagora esikariye ya mbere. Watangiye rero agaherutsa, si igitangaza ko yagaruka kongera agatangira. Ariko ije gukubura, nkabyumva mutabyumva, mwanera amabuye mutayanera. Njewe ndi stock Imana icishami ryayo, icyo nzi cyo yavuganye nagira ivugana nanjye ngo ije gukubura, kandi muzabonisha nibyo mwatinyaga bimaze kubagera. Icyambere yego inza myaka 7 muzayibonesha amaso. Iyi nzara iyo 7 muzayibona. Ayo maso rero mwasenga igihindura. Mugabo witwa Yesaya yarasenze, bamufashe ijambo, Imana imwitegereje amuga ngo Yesaya we mbiremye nonaha.
musenge nabwo ngo si ibya kera mbere byo nonaha. Hayuda basenza yitatu Imana igamburiza imigambi ya Hamani abona ijambo. Ariko kuba Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Icyo wabura icyo cyose udafite kubaha Imana zero. Bantu rero musenge mutisengesheje kuko birakomeye cyane. Birakomeye cyane. Iyo tubibona kubivuga biratugoye, ariko abantu ni musenge. Hayuda basenza yitatu Imana igamburiza imigambi ya Hamani abona ijambo. Ariko kuba Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Icyo wabura icyo cyose udafite kubaha Imana zero. Bantu rero musenge mutisengesheje kuko birakomeye cyane. Iyo tubibona kubivuga biratugoye, ariko abantu ni musenge. Musenge mutisengesheje kubera yuko hazarokoka abavuganye n'Imana, hazarengerwa abavuganye n'Imana. Kuko abantu bagiye gushaka gusenga, abantu basenge nibwo abantu bagiye kwifuza gusenga. Mambere narababwiye ngo muri Los Imana igiye guhura nabo, mugira ngo ndababeshya bidakeye kabiri umurubu urahamanukiye. Uzabirebe biri ku Manzi, icyo kiganiro kirahari. Bidakeye kabiri kubera ibintu bakoraga batukisha izina ry'Imana, Imana ibayohereje umuriro. None n'ubu nibarimo baragenda mu nzira Imana ishaka. Nuko abantu musengesha umwuka iteka. Iki Imana irabazi, ikindi irabakunda. Ikindi ikibakenewe no kubagirira neza. Ntago umugambi Imana bafiteho ari umubi. Ntago Imana yaremeye umuntu kumubabaza, ni umugambi mwiza. Icyo yadushyiriye ku isi ni kugira ngo dufate icyubahiro cyayo tugishyire hejuru. Kubera ko wasenga utasenga, Imana reka mvuge karuka, Imana nifashwa, ikikora cy'Imana irafasha. Wasenga ifite ibizima biyiramye, ariko ishaka kukubona uyinezeza, ugendera mu nzira ishaka, ntabwo ishaka kuyikomeretsa. Mubaho Uwiteka, mukorera Imana, mushaka ubwami bw'Imana ndetse no gukiranuka, mugenda mu nzira Imana ishaka. Mureka kwiyoborwa, ahubwo muyoborwe n'Umwuka Wera, muyoborwe n'Imana mu ngendo zanyu za buri munsi. Mushyiremo Imana, mubyutse musenga Imana, mwicaye musenga Imana, muhongere mutabaze Imana ibatabare, ibongereremo ibihe. Kuko Satani hari benshi yakambuyemo ibihe byo gusenga kandi siko byakagenze. Ahubwo mwongere mwambara imbaraga, musubire ku gicaniro. Imana bamwe mufite we n'ubuntu, nta bibazo mufite byo kuba barahagaritse, aho murasenga nta kibazo. Usibye kana ibyo nabyo tutabyitwaza natwe, ariko natwe turasenga nubwo bimeze gutyo, ariko namwe musenge. Musenge mutisengeshe. Hano bibagiwe akarago, gasanga umuntu afite icyumba cy'amasengesho iwe, ariko kugira ngo akigeremo ni intambara. Arakubita icyumweru, arakubita icya kabiri, arakubita ukwezi. Nukuri atarakinjiramo, nuguhora gishashe kirimo Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo, nta kigeramo. Akigeramo ari uko abashyitsi bamusuye. Ibyo ngibyo kunezeza Imana ku muntu utayifite mu mutima bimaze iki? Wagiye wiroshya ibyo ugezeho, aho nakubwiye ngo jya wiyoroshya. Icyo utunze cyose ugitunze kubera Imana, ntago ugitunze kubw'umwana w'umuntu. Oya, ugitunze kubera ko Imana ariyo yakiguha. Nta rwego wagira mutakenera Imana.
ihangane wegera imana. Ntabwo umugambi imana igufite hari umubi, ni umwiza. Iyo wegereye imana usa nk'imana, icyo utinganye nacyo usa nacyo. Nibyo dufite abantu bazana impamvu iyo tugiye gusenga ngo ibyacu ngo birahomba, ngo tutajyayo, ngo tukabona ngo turimo turatembera. Wayi kubera iki? Iby'imana birageragezwa. Nababwiye ngo birya abarambiwe, abarambiye batashye. Yakobo yaranditse aravuga ngo hahirwa umuntu wihanganiye imugerageza. Ubundi se watabarwa utarageragezwa? Gomba kugeragezwa kugira ngo nuhura n'undi uri mu kugeragezwa uzamukomeze umubwire ko nawe wabibayemo. Ntago wakomorwa igikomere utakomeretse, na nubwo wahanagurwa amarira utigeze urira. No, nibibaho. Musenge. Nkajyaga muririmba ni mukiririmba, mwari abavuga butumwa murimo mwawurambitse hasi, nkajyaga mukora ayibiri byarakunaniye no kwiriza na bimwe byaranze, waje gusengera abarwayi nta n'uburwaje ntukibasengera, ugasengera intore z'Imana, ubwoko bw'Imana muri rusange, kuva ku muto kugera ku mukuru, ugasengera isi yose ndetse n'abatuye isi. Ni mukibikora zikwaga ngo mugarukiraho. Nubwo Yesu atinze, ntabwo urupfu rutinze. Ese kutashye utahanye iki? Ahaha, muzi ubwenge, mwakorera Imana, mukegera Imana, Imana ikabagirira neza. Murakoze. Shalom. Itorero twacanye umuriro, tumaze kuwucana, abarozi baza kuwota turabareka. Uri kumva? Abagombe baza kuwota, abanyeshari baza kuwota turabareka. Abajura baza kuwota tugira gute? Turabareka. Mu kubareka rero bamenye uburyo ducana mu no muriro. Mwibiri banga, iyo uciye ahantu ukahasanga umwotsi w'inkwi, umenya ko ari umwotsi w'inkwi. Iyo uciye ahantu ukahasanga umwotsi w'ibikenyeri, umenya ko ari umwotsi w'ibikenyeri. Aprizi ubonye uhita wumva n'impumuro yawo. Urumva? Iyo uciye ahantu ugasanga bahacanye umwotsi w'amashara, uhita umenya ko ari amashara bagize gute? Bacanye. Mu yandi magambo, itorero ryacanye umuriro. Mu gucana umuriro ikizira kirinjira, nitwaga icyaha turakireka, kirangije kimenya kuntu umuriro ugize gute, kimenya umuriro twacanye uwariwe. Ariko nubwo bimeze gutya, ndagira ngo nkwiri banga, ntabwo bivuze ko Dawidi atagiye gukurwa mu butayu. Haracyari ibihumbi 7 bitarapfukamira Bayali. Ngo Imana yitegereje kuntu umuriro wa Hezekiya bawuvumbuye, iramubwira ngo noneho nkuhundira ubundi buryo, ngiye kuguhereza amase y'inka y'ibisheshe, uzajya bari ugira gute utekesha. Mwibiri baka, aya mase y'ibisheshe ushobora gucana uyu muriro ukamera amezi 3. Ucyaka umuntu atambuka yareba ayo mase akabona arasanzwe, namenye ko mu imbere harimo umuriro. Imana rero iduhereza ubundi buryo. Tuba tuvuze mwebwe mubana natwe umunsi ku wundi, hano ni ku Byizerwa TV. Turavuze ngo amahoro n'imigisha bituruka ku Mwami Yesu bibane namwe mwese. Turagarutse imbere yacu, turi kumwe n'umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana muraho neza? Muraho neza. Yesu nashimwe. Yesu ahimbaze. Umukozi w'Imana kuri uyu munsi uje utuntu tuje cyane, byagenze biti? Nyine nicyo gihe magazemo bitewe n'ibyo mba nakiriye. Hari igihe umuntu ageraho bikaba ngombwa yuko agenda gake, bitewe n'igihe aba ahagazemo kandi kiba kigomba kubimwemerera. None se n'ikihe gihe cy'umubwiriza yavuze ngo hari igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka? Ikintu cyose Imana kiremeye igihe, ariko igihe tuhagazemo ntabwo ari icyo guseka, ahubwo igihe duhagazemo ni icyo kuba maso, tugacunga amatabaza yacu. Kuko iyo ubaye maso iteka n'iteka, ukuboko kw'Imana kwera kuba kugomba kugubonekera. Ariko iyo utabaye maso uranyagwa. Tuvuze ngo abantu benshi rero muri iyi minsi barasinziriye cyane, barasinziriye, bataye umuhamagaro, basinziriye kandi tubona bagenda. None se kuba hari abantu bagenda bahagaze ariko batariho. Pawulo avuze ngo cyaravuze ngo tugaragara nk'abatariho. Tugaragara nk'abariho. Tugaragara nk'abatariho ko turiho. Hari abantu rero bagaragara nk'abariho ariko nanone batariho. Nk'uko hari abantu bagaragara nk'abatariho
ariko nanone bariho. murakoze cyane. Nuko rero twinjiye mu kiganiro. Buri munsi hano ku Byizerwa TV tugenda twunguka abantu ku munsi ku wundi. Harimo rero kangaha batari baza hano kuri platform, none ninde tugiye kuganira? Ni mwene so muri Kristo Yesu, amazina ni Emmanuel Hashakimana cyangwa se Prophet Emmanuel. Uyu munsi Uwiteka yemeye yuko twongera kubana namwe, turabyishimiye n'iby'agaciro, kandi turabasuhuza abadukurikiye hirya no hino. Ukuboko kw'Imana kwera kube ku buzima bwanyu, kandi mugarukire Imana kuko Imana yiteguye kubagirira neza. Emmanuel, waba ukumva ngo ni Emmanuel ni muntu ki? Emmanuel ni umusore, Emmanuel ni umugabo? Badusobanura kugira ngo hataza kugira n'uwerekwa nyamara hari ahadakwiriye kwerekwa. Murakoze cyane. Nibyo, ntabwo ndaba umuntu w'umupapa, ariko ndi mu nzira yo kuba umuntu w'umupapa, kuko hari ibyangombwa bimwe na bimwe birimo biragenda biva mu nzira. Narabuze ariko birimo biragenda biva mu nzira. Bivuze ngo inzira yo gushinga urugo ni iminsi mike cyane. Tumva muri uku kwa gatatu ndajya gufata irembo. Hajya gufata irembo bivuga noneho se uje kuri kamera uje kwashakira fiance? Kandi mvuze ngo muri uku kwa gatatu ngiye gufata irembo kuri 21 kwa gatatu. Bivuze ngo fiance arahari? Arahari. Imana imwishimwe cyane, Imana igushyigikire, ibane nawe. Reka rero udusengera Imana, ubundi uduhe ubutumwa watuzaniye, kuko tuzi neza ko igihe cyose uje hano kuri kamera z'Ibyizerwa TV uba ufite igiseke waje wikoreye. Reka rero usenga Imana, ubundi tubwire icyo Imana yaguhaye kutubwira. Uwiteka Mana nziza, uri Imana ivuga bikabategeka bigakomera, urera kandi urakiranuka. Ndagushenda guhimbaje kuba umukozi w'umuhanga. Nukuri Nyiringabo Imana uturebera aho tutareba, urwana intambara nyinshi cyane iz'iburyo n'iz'ibumoso, kandi urwanira ku ntore zawe, urwanira ku bwoko bwawe, kandi muri izo ntambara nta nimwe ijya utsindwa. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Muri aya masaha rero tuzamuye kwizera kwacu, tuzamuye gusenga kwacu. Nutwemere Nyiringabo Imana wumve gusenga kwacu muri aya masaha. Before dry mando ya sire tutaya bini sasoma my heavy grome sire zeni manga yasika. Urengera intore zawe, abatenebutse basubizemo ibihe. Nyiringabo Imana abatakumvira ubahereze kukumvira. Ko Petero yaravuze ageze kwa Koroniyeri, aravuga ngo umuhanga yose umuntu wese ukubaha agakora ibyo gutsiranuka basha kuba wamwemera. Nyiringabo Imana abagendera mu nzira wumva ushaka, Nyiringabo Imana ubongerera imbaraga, kandi Nyiringabo Imana utwigishe kubara iminsi yacu mu buryo bwo kugira ngo tubashe kuba dutunze imitima ifite ubwenge. Batenebutse bagaruza ubugwaneza, Nyiringabo Imana, kandi urengera intore zawe, utabara intore zawe muri aya masaha, kuko tugeze mu gihe ubwo tugiye kuzashaka kugukurikira. Nyiringabo Imana ibyo twatinyaga bimaze kutugeraho. Ngaho Nyiringabo Imana Mwuka Wera ari utubashisha, Mwuka Wera utwuzuza. Turuguhaye ikaze Nyiringabo Imana, na karibu mu izina ryawe Yesu, amen. Ugize ati ibyo twatinyaga bitugezeho, twanze gukurikira Imana, bivuga ngo noneho hari izindi mpamvu zigiye gutuma dushaka Imana cyane. Uko abantu bafashe Imana ikitari Imana bayifashe nk'itenesi, babigeze ndabimenyereye. Bibiliya ino banga hari abantu bumva ngo kwa Yesu biranagana, bakaza bashaka Yesu w'imigati badakurikiye Yesu w'umusaraba, kandi ariko baturirimbiye ku musaraba biranagana. Biranagana ariko birya barambije, abarambiye bataye. None se ko tubona badasenga ahubwo ari bo bakunda kuba bafite icyo twakwita imigisha y'ifatika. None se wagize ngo hari abantu bafite ingororano zo mu isi, ariko ubwami bw'Imana batazabwinjiramo. Batazabwinjiramo, ariko mu isi bazahira, kuko nta bwami bw'Imana bateganyije. Kuko iyi si ijambo ryarambwiye ngo ni igicuri cyuma nkagishyira ku ifuro mucanga. Ubugingo namucira ubugingo, ariko kurimbuka nawe namucire kwiba. Nese ntabwo bishoboka yuko umuntu ashobora kunezerwa mu isi akazanirwa no mu ijuru. Maybe birashoboka cyane, birashoboka. Uko ijambo ravuze ngo nushaka uzambura nuko mwangu uzagira gute, uzakingurwa. Kikora cyo abamwemeye bose bakamukurikira, yabaho ubutwari bwo kwitwa abana be.
rero Daniel yarandetse aravuga ngo abazi Imana yabo bazagira gute bazakomera ariko nibamara gukomera Imana bakoresha iby'ubutwari iteka n'iteka umuntu wavuzweho n'Imana umuntu uri mu mugambi w'Imana arageragezwa ararwana arahigwa aratotezwa hanyuma ubayeho nakigeragezo ufite na rugamba urwana narwo uzamenye ko Imana itari mu murimo uzamenye ko Imana itari mu murimo mu ruhande rwawe ariko nubaho ufite intambara izo ntambara bingana ko n'Imana iri mu ruhande rwawe kubera ko nta Imana yakemera ko umuhigo w'abanzi bawe uri mbye yavuze ngo mwijuru imbere y'Imana afite umuntu umvugi urumva nimba Yesu Kristo yarageragejwe wewe wemeye kumukurikira ni gute utazageragezwa niyo mpamvu birya abarambiwe batashye ubwo ikimenyetso cyerekana ko umuntu yishimirwa n'Imana none no kwageragezwa cyane rega buriya nta muntu ubura ikigeragezo ibi uhagazemo bingana n'ibikomere ufite muri we koko se bivuze ibihe ibikomere akenshi bituruka ku ntambara umuntu aba agenda ahura nazo ariko nanone mu buryo bw'umubiri tubona intambara hirya no hino ibi bintu urabibona utese ni bya bindi byahanuwe turi mu bihe byahanuye mu bihe byavuzwe ariko Dawidi yanditse ijambo Zaburi 34:20 aravuga ngo ibyago n'amakuba ni byinshi ku muntu wamenye Imana ibyago n'amakuba ni byinshi ku muntu wamenye Imana nibyo ntabwo yaburi ibyago ntabwo yaburi intambara ariko turashima Imana ko yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo ariko Uwiteka amukiza muri byose kubera iki iyo Imana ishaka kugukiza mu byago urimo ifata wa undi waguhigaga ikamugira umukunzi wawe ese kuki muri iyi minsi abakozi Imana bari kugenda batambutsa ubuhanuzi ngo intambara amakuba iki ni ukuvuga ngo imbabazi Imana zarayishiranye ni ukuvuga ngo turi mu minsi y'inyongezo rero ijambo rivuga ngo muhore mwiteguye muhore muri maso kuko mutazi iki umunsi n'isaha niyo mpamvu rero tutazi igihe Imana izazira niyo mpamvu ihora Imana iburira kuko Imana ikorera muri twebwe ntabwo ikorera mu biti kandi ikindi nicyo gituma Imana ihora iburira abantu kugira ngo aba bantu bazaraga ubwami bw'ijuru kubera ko Satani nawe ubwe ntagatuje kuko afite ubwo akazarimbuka wenyine bivuze ngo afite strategy nyinshi afite uburyo arimo arakoramo bwo kugira ngo nazarimbuke wenyine niyo mpamvu rero Imana ihora iburira kuko biravuze ngo abo nkunda ngira gute abacyaha Imana irabacyaha nibyo ariko muriye nk'iki imbaraga zabera turi kubona zimenagurika nk'uko tumaze iminsi twumva inkuru ngo yimbwa yinjiye mu materaniro amakuru warayumvise narayumvishe ariko mujye mumenya ko n'abadayimoni bararondora abo barereka rega nta kindi kintu cyica Satani ni imbuto z'iki Satani yamaze gutwara imbuto zica kamere agusigira ijambo agusigira ubuhanuzi bivuze ngo ubuhanuzi nta kintu bukora kuri Satani ijambo uko waryigisha kose udafite imbuto zera muri wowe zitsinda kamere nta kintu byakura kuri Satani uko no mu bintu byatumye Satani Imana imuvuma n'ubwibone gutera imbuto imbere y'Imana rero abantu babuze imbuto zica kamere muri bo bivuze ngo noneho ntabwo ari imbwa nyambwa bivanga ahubwo ni Satani wari uje mu materaniro cyane kandi ngo iratambuka ngo ijya no ku ruhimbi none yinjira mu iteraniro kutese ijya ku ruhimbi none se urumva hatari ikibazo nyine ikizira cyamaje kwinjira hera wageze bumva ijambo Imana yegeze ibwira Ezekiya aramubwira ngo noneho ndaguha amase y'ibisheshe uba ari uzajya ugira gute amase y'inka y'ibisheshe uzaba ari uzabitekeza iki ibiryo uzi ikintu bisobanuye itorero twacanye umuriro tumaze kuwucana abarozi baza kuwota turabareka uri kumva abagome baza kuwota abanyeshari baza kuwota turabareka abajura baza kuwota tugira gute turabareka mu kubareka rero bamenye uburyo ducana mu no muriro mwibiri banga iyo uciye ahantu ukahasanga umwotsi w'inkwi umenya ko ari umwotsi w'inkwi iyo uciye ahantu ukahasanga umwotsi w'ibikenyeri umenya ko ari umwotsi w'ibikenyeri apurize ubonye uhita wumva n'impumuro yawo urumva iyo uciye ahantu ugasanga bahacanye umwotsi w'amashara uhita umenya ko ari amashara bagize gute bacanye
mu yandi magambo itorero ryacanye umuriro, mu gucana umuriro ikizira kirinjira, nitwagicaha turakireka, kirangije kimenya kuntu umuriro ugize gute, kimenya umuriro twacanye uwo ari we. Ariko nubwo bimeze gutya, ndagira ngo nkwire ibanga, ntabwo bivuze ko Dawidi atagiye gukurwa mu butayu. Haracyari 7,000 bitarapfukamira abantu, ngo Imana yitegereje kuntu umuriro wa Hezekiyeli bawuvumbuye, iramubwira ngo noneho nkuhundira ubundi buryo, ngiye kuguhereza amase y'inka y'ibisheshe, uzajya bari ugira gute utekesha nk'ibiri baka. Aya mase y'ibisheshe ushobora gucana uyu muriro ukamera amezi 3 ucyaka, umuntu atambuka yareba ayo mase akabona arasanzwe, namenye ko imbere harimo umuriro. Imana rero iduhereza ubundi buryo abanzi batamenye. Kandi uyu bwa 2025 mu mwaka Imana iri n'impinduka, Imana ije gukora ikintu cyitwa impinduka. Nukuri Imana ije gukubura, ije gukoropa, isohora ye baba we, ije gukubura Imana yaje, ije gukubura, nibara gukubura ifata Dawidi uri mu butayi muzane. Kandi cyo ngundiriye Imana nireba bize ngisigaza abatarize, nireba bakomeye ngisigaza aboroheje. Hoya, ni Imana itajya yemera ko icyubahiro cyayo gituko, ko yavuze ko itazigera igiheza undi. Imana ije gukubura mu ngeri zose, ije gukubura. Niri bukubura boroheje ngisigaza abakomeye, nibiri kubura abakomeye ngisigaje aboroheje. Mu ngeri zose Imana ije gukubura. Muzi ubwenge, mwakihigira azabatunga mu bigiye kuza, mwacunga amatabaza yanyu, mwakongera ngo njyewe ngo maze imyaka ngo 15 ngo mbi imbere y'Imana. Ibyo nibikwanga Imana umunsi ariko Mana yanyu umva, imyaka 1000 bimeze nk'umunsi umwe imbere y'Imana. Kuba umaze igihe kinini uba mwitorero, ukora umurimo mwitorero, Imana igukoresha by'ubutwari, bivuze yo kije ubutayi. Kuko ijambo rivuga ngo muzavuga ngo mwami mwami, twabwirizaga mu izina ryawe, twahanuraga mu izina ryawe, twabwirije ahantu hatandukanye, iyo ari abantu abanabo. Ariko Imana nibareba ibaburemo imbuto, ikintu kimwe kibabuza ijuru, ibabwire ngo mumve imbere ankoze zirimo. Sinigeze kubamenya, simbabwira nanjye nibwira nanjye ndi umuntu. Ariko muzi ubwenge, mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi muzabyongererwa, ibindi muzabyongererwa. Yo barabivuze 20:28 aravuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Mubaho Uwiteka, nimumara kububahana bundi iteka n'iteka, ntushaka kugera ahantu ugera, uzicishe bugufi wiyoroshye. Ubwo nta rwego wagira utakenera Imana. Si igitangaza icyo cyubahiro ufite, iyo ntebe wicayeho, ako kazi ufite, urwo rugo wicayemo, ibyo byose ubona byiza bigukikije, ni Imana yabikoze. Jya wiyoroshya rero, uyiga kubana, ufata icyubahiro cy'Imana ukizamura. Kuko ijambo ravuze ngo uwicishije bugufi Imana izamuzamura, ariko uwishyize hejuru jya wicisha bugufi. Niwishyira hejuru Imana izakumanura, niwishyira hejuru Imana izakumanura. Ibyo byose umenye ko bihawe n'Imana. Wiyoroshye, wicishe bugufi. No kuri niwicisha bugufi Imana izakurutisha benshi, Imana izakugira ukomeye. Ariko nubyimba Imana izakumanura. Si igitangaza kuba uri kuri esikariye ya 6 Imana ikagusubiza hasi. Muri esikariye ntago wagora esikariye ya nyuma, ahubwo wagora esikariye ya mbere. Watangiye rero agaherutsa, si igitangaza ko yagaruka kongera agatangira. Ariko ije gukubura, ije gukubura, nkabyumva mutabyumva, mwanera amabuye mutayanera. Njewe ndi stock Imana icishamo ibyayo, icyo nzi cyo yavuganye nangira ivugana nanjye ngo ije gukubura, kandi muzabonisha nibyo mwatinyaga bimaze kubagera. Icyambere yego inza myaka 7 muzayibonesha amaso. Iyi nza iyo
irindwi muzayibona. Ayo maso rero mwasenga igihindura mugabo witwa Yesaya yarasenze bamufashe ijambo. Imana imwitegereje amuga ngo Yesaya we mbiremye nonaha musenge nabwo ngo si ibya kera mbiremye nonaha. Hayuda basenza yitatu Imana igamburiza imigambi ya Hamani abona ijambo. Ariko kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Icyo wabura icyo cyose udafite kubaha Imana zero. Manu rero musenge mutisengesheje kuko birakomeye cyane. Iyo tubibona kubivuga biratugora, ariko abantu ni musenge mutisengesheje, kubera yuko Daniyeli yaranditse avuga ngo abazimana yabo bazakomera, ariko nibamara gukomera nibarangiza bakora iby'ubutwari. Hari ibihugu bigera kuri bitatu buri hakurya umugabane wa Aziya birakomeye mu buryo bw'iterambere, mu buryo ariko igitangaje ari ibintu bigiye kuzatungura benshi, ubwo benshi bazibuka gusenga, kandi twarabwiye ngo basenge. Hazarokoka abavuganye n'Imana, hazarengerwa abavuganye n'Imana, kuko abantu bagiye gushaka gusenga. Abantu basenge nibwo abantu bagiye kwifuza gusenga. Mambere narababwiye ngo muri Los Angeles Imana igiye guhura nabo, mugira ngo ndababeshya bidakeye kabiri umurubu urahamanukiye. Uzabirebe biri ku Manzi, icyo kiganiro kirahari. Bidakeye kabiri kubera ibintu bakoraga batukisha izina ry'Imana, Imana ibayohereje umuriro. None n'ubu nibarimo baragenda mu nzira Imana ishaka. Nuko abantu musengeshe umwuka iteka. Iki Imana irabazi, ikindi irabakunda, ikindi ikibakenewe no kubagirira neza. Ntago umugambi Imana bafiteho ari umubi, ntago Imana yaremeye umuntu kumubabaza, ni umugambi mwiza. Icyo yadushyiriye ku isi ni kugira ngo dufate icyubahiro cyayo tugishyire hejuru, kubera ko wasenga utasenga Imana, reka mvuge karuka, Imana nifashwa ikikora cy'Imana irafasha. Wasenga ifite ibizima biyiramye, ariko ishaka kukubona uyinezeza, ugendera mu nzira ishaka, ntabwo ishaka kuyikomeretsa. Mube Uwiteka, mukorera Imana, mushaka ubwami bw'Imana ndetse no gukiranuka, mugenda mu nzira Imana ishaka, mureke kwiyoborwa, ahubwo muyoborwe n'Umwuka Wera, muyoborwe n'Imana. Mu ngendo zanyu za buri munsi mushyiremo Imana, mubyutse musenga Imana, mwicaye musenga Imana, muhongere mutabaze Imana ibatabare, ibongereremo ibihe, kuko Satani hari benshi yakambuyemo ibihe byo gusenga kandi siko byakagenze. Ahubwo mwongere mwambara imbaraga, musubire ku gicaniro. Imana bamwe mufite n'ubuntu, nta bibazo mufite byo kuba barahagaritse, aho murasenga nta kibazo, usibye kara ibyo nabyo tutabyitwaza natwe, ariko natwe turasenga nubwo bimeze gutyo, ariko namwe musenge. Musenge mutisengeshe. Hano bibagiwe akarago, gasanga umuntu afite icyumba cy'amasengesho iwe, ariko kugira ngo akigeremo ni intambara. Arakubita icyumweru, arakubita icya kabiri, arakubita ukwezi,
nukuri ataratsindiramo nuguhora gishashe kirimo Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo nta kigeramo akigeramo ari uko abashyitsi bamusuye ibyo ngibyo kunezeza Imana ku muntu utayifite mu mutima bimaze iki wagiye wiroshya ibyo ugezeho aho nakubwiye ngo jya wiyoroshya icyo utunze cyose ugitunze kubera Imana ntago ugitunze kubw'umwana w'umuntu oya ugitunze kubera ko Imana ariyo yakiguha nta rwego wagira mutakenera Imana ihangane wegera Imana ntago umugambi Imana igufite hari umubi ni umwiza iyo wegereye Imana usa nk'Imana icyo utingane nacyo usa nacyo nibyo dufite abantu bazana impamvu iyo tugiye gusenga ngo ibyacu ngo birahomba ngo tutajyayo ngo tukabona ngo turimo turatembera waye kubera iki iby'Imana birageragezwa nababwiye ngo birya abarambiye batashye Yakobo yaranditse aravuga ngo bahirwa umuntu wihanganiye imugerageza ubundi se watabarwa utarageragezwa gomba kugeragezwa kugira ngo nuhura n'undi uri mu kugeragezwa uzamukomeze umubwire ko nawe wabibayemo ntago wakomorwa igikomere utakomeretse na nubwo wahanagurwa amarira utigeze urira no nibibaho musenge ntajyaga muri ririmbani mu kiririmba mwara bavuga butumwa muri mu mwawurambitse hasi ntajyaga mukora ayibiri byarakunaniye no kwiyiriza na bimwe byaranze waza gusengera abarwayi nta n'uburwaje nukibasengera ugasengera intore z'Imana ubwoko bw'Imana muri rusange kuva ku muto kugera ku mukuru ugasengera isi yose ndetse n'abatuye isi ni mu kibikora zikwaga ngo mugarukiraho nubwo Yesu atinze ntago urupfu rutinze ese kutashye utahanyitse ahaha muzi ubwenge mwakorera Imana mukegera Imana ikabagirira neza murakoze shalom Kosi w'Imana kubw'ubutumwa bwiza utambukije Imana igugire neza kandi ikomeze kukwambika imbaraga ariko hariho kwifuza gusengana nawe cyangwa se kukugisha inama ku by'urugendo nkuko ijambo rivuga ngo mukomeze abamavaso koma n'abamoko tenebutse yakubona ati nomero yanjye ni 0788 30 62 21 0788 30 62 21 dusengera Imana uri Imana yera uri Imana ikomeye iyo ufunze nta muntu ufungura niyo wakinze nawe ubasha gukingura warambuye ukuboko nta waguhina ndetse waguhinnye nta wakurambura geri kasikasi ndetse n'ikusukusi amajyepfo n'amajyaruguru birasazwa n'uburengerazuba mu mahanga yose nyiringabo Imana kiganze cyawe cyera kimanukire ku ntore zawe nyiringabo Imana kibamurukire kandi utwigishe kubara iminsi yacu nyiringabo Imana twese nk'ibiremwa byawe kugira ngo tubashe kuba twaba dufite imitima itungana imbere y'amaso yawe urengera intore zawe batenebutse ubambika imbaraga abatarakumenya bakumenye kugira ngo bazara nk'ubwami bwawe kandi abarwaye ikiganza cyawe cyera kibamurikire kugira ngo bakize uburwayi urakoze kubyumvishe mu izina ryawe Yesu amen.